Hello, njye gusuzaho kurikije Juno Media TV. Uri wa mwanya mukunda cyane w'ikiganiro cyacu Zamuka Show. Muri Zamuka Show, tudufitemo ibiganiro bye bitandukanye. Tugaruka kuri sport muri rusange, tugaruka kuri cinema muri rusange. Tugaruka no kuri music nyarwanda. Tukibaza impamvu ibyo byose bitazamuka tukabivugaho. Muri rusange rero show bize nyarwanda yose turayogoga tukazana bya bindi byo byarahishwe mwe mu mutazi. Tukabishyira hagaragara no kubimenya. Mu kigano cyacu rero Zamuka Show tuba dufite abaterankunga batandukanye. Ngenzi production ni studio nzizi ikora music myiza. Audios, videos nziza, amafoto meza mu bukwe. Nibo bantu ngutuye bagufotora ibintu byawe bikagenda neza. Ifoto yawe ikazaba yarebwa n'umwuzukuru wawe. Akivuga ati cyakuza abantu barafotoraga. Undi muterankunga dufite rero Gino Studio. Gino Studio ni studio nzizi ikubereye wowe aho uri hose. Bagufite sonorisation yungura amajwi meza meza mu kiro cyawe abatashye kurwego bose basaba kubaza bati se ira studio ubundi baho n'ahandi wabasanga rero ni kuri cafe ku gisozi bagufite ibikoresho bya elektronike kuva kuri pochette memory card flash news ibintu byose ushaka muri Gino Studio birahari abo ni bo baterankunga rero dutangira ikiganiro cyacu reka nakire umuvandimwe rero Obedi dusanga tubona muri iki kiganiro Obedi wanyu Yola, yola, yola. Nese bite muse? Bigomba guhinduka. Ako karuna kawana? Eh, bigomba guhinduka. Baba fandi ndo byaranze, byaranze ko ndabemye. Byaranze uyibateri nuze. Umeze nkuri gukora gushira mu ngufu muri bise byaranze. So uyu munsi rero turaza kugaruka muri sinema muri rusange. Tuje muri sinema. Ntabwo tuje gukina sinema. Twe tuje kuvuga ibibera, tuje kuvuga ibibera muri sinema. Ni mpamvu mubona inyuma ya kamera. Mwebwe ibibera inyuma ya kamera ntabwo mujya mubimenya. Umunsi ndo tuza kuvuga. Nabyo yabaze, nabyo yabaze. Uwo muntu ari guca kurekara mukabona umuntu ari gutambuka gusa tumuga. Yatambuka mukavuga ngo turamuzi turamuzi ntabwo muzinzira byanyuze mo. Imvune bahora nazo. Eh, uyu munsi turaza kubishyira hanze byose. Umeze gute se? Neza neza tu. Umuhanda wari wuzuye ikintu kitwa embouteillage. Birumvikane se muri misi hari umuntu utakigira imodoka. Kaje gufatwa. Sigengera mu muhanda nkagira ngo buri wese muri uru Rwanda afite ikinyabiziga kiwe udafite moto afite imodoka. Kuko nta embouteillage ahantu hose. Sinzi rimba. Ariko byarangiye umuvuduko. Eh hana kamera ngo pa iragufotora. Niyo mpamvu no kuza gahoro gahoro byose nyine byangera ahangaha. Ubushize nawe gutanze none wananze nawe. Nago bugiye twagire icyarimwe amategeko y'umuhanda yubahirizwa yubakwe. Sama uyu munsi rero ubisanzwe turaza kugaruka kuri sinema nyarwanda muri rusange turaba impamvu itazamuka nayo ubushize twagendaga tuvuga ku bintu bya music. Uyu munsi turagaruka kuri sinema twibaza impamvu sinema nyarwanda igarukira no mu Rwanda utwa gakombe gacara cyara hanze kabuze aho bagaha ubwo ngo yamamaye ngo yakoze ibitangaza sinema nyarwanda zirahari hari abana bafite impano batajya bazamuka ngo izo mpano zizamuke zamamariziza n'utwo dukombe ducaracara hanze. Impamvu sinema nyarwanda itari kuzamuka ni iki? Ntabwo bari gukina amafilimi bari kuzikinamo ariyo bagakwiye kuba bakinamo. Aho hantu ushatse uvuga iki bro? Dore ngenda guha filimi z'inyanijeriya. Uzire ya masura yabo yazigize. Yes sir. Ureye n'amasura agize sinema zo mu Rwanda. Ureye ko araje buriye. Bazi ko sinema nyarwanda igomba kuba ifite umuntu ufite isura nziza kandi sibyo reba se buri kukanegeza nuko afite isura icuruza se musaza isura ntabwo icuruza ntabwo icuruza ahubwo ibikorwa bye nibyo bicuruza yes niyo mpamvu rero nubwo abana ugiye mu bana b'abakobwa niyo bakubwira ibibazo bahura nabyo gukastingwa ni ibintu bikomeye cyane urajya gukastingwa baba bafite ubwiza umukobwa akaba aratambutse pa kuba afite face nziza nashobora kugabana ngo isura ye ntizatuza akaba aratambutse wa mwana w'inyamasheke usana ufite isura kandi ya josiyani musa nyine wenda musa wani dusa mbese kuba ufite igisura nk'icyanjye tayari muri hasi abantu rero batajya ngo wenda tuba twibasiye n'abaruke bose wenda tuba tuvuga nabi iyi ni showbize showbize twe tuba tuvuga twe tuvuga ukuri guhari ibigaragara kandi mu by'ukuri nta rwango nta muntu twanga muri showbize nyarwanda twese turakundana twese turi bene umugabo umwe turi bene kanyarwanda dukunda igihugu cyacu muri rusange rero tuba tugira ngo turebe ko hari icyo twahindura mu kuzamura izi mpano zihari mu byiciro bitandukanye muri sinema muri music ndetse no mu bindi bintu bitandukanye bihugizeho bihuriye na showbiz yes uti impamvu showbiz nyarwanda itari kuzamuka cyangwa se sinema impamvu sinema itari kuzamuka ku rundi rwego amasura dusanga tumenyereye nayo ngayo nayo kuvuga ngo nimba tuzi ngo yanike hajya ni yanike nike nike nimba tuzi ngo nike ubwo turumva ko nimba bavuze umusore mwiza muri sinema bahita bavuga ngo nike nibavuga umukobwa mwiza bavuge mimi ngo
Nateje ni nze uriya ukira muri Stimedi uriya witwa Nana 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 ni tuvuga umukobwa ngo mwize nguteye neza turaza kubona wa mukobwa ukina muri Sebu koko cyose muri Papa Safa bamwitanira wani fofo ni byo zinarizwi cyane abantu baza mu byukuri reka mbanze nse mubaza nk'ukubaza ikibazo aho dukurikiye wo kugenda muri Media TV hari umuntu utazima amasava uramuzi neza cyane ese ubona niki nuko afite impano nyine tu sibyo kandi n'umuntu utazi nanone tukiri kuri abo bantu nta muntu utazi digidigi cyangwa se wo papa okay digidigi David Stra digidigi ari umuntu utazi ndimbati bose barabose ni impano dushimira uriya mugabo Garasiani ubwo zamu nitegeka Garasiye uzare muri filimi za Garasiani yes nagagene kugiye twisura ari kintu yubatse ura musaza ari kintu yubatse bro njye kintu ari mafilimi ashaka gutarangira ugasanga biranze ugasanga uzanye ngo wende tuvuge muri bamenya uzanyemo kuko ngo agomba kuzana ngo akoga beza afite kibuno ngo afite isura nziza ariko ugasanga imikino yabo wapi ariko wasaga nka digidigi arazamutse digidigi hari umwana ukina muri filimi yitwa bamenya w'umuhungu ukina utereta umwana w'umukobwa wa tuko wote uriya mu type de pe Simfo ni mushyashya ariko numva namuzi ni mushyashya pe kuba afite isura iratu isura ye rwose ifoto yaza ari nziza cyane cyane kizo filimi ngiye ntago mbanzize ntago bazize kandi yewe isura ye ni za filimi nzima isura ye bone aya ku ifoto yaza ari nziza ariko se isura ye dukeneye cyangwa dukeneye ibikorwa so ibyo bintu turaza kubisanisha n'abantu bafite imana ariko badafite za sura ibyo bavuga muri iminsi ngo isura idacuruza turaza kwiga kuri uyu munsi turebe impamvu isura ni icuruza cyangwa message nitanga muri icyo kintu runaka tujye gukora ni icuruza uyu munsi ni byo bintu turi buze kugaruka ngo wibutsa ko umuterankunga wacu nk'uko bisanzwe ni Genzi Production nkakurikizaho na Gino Studio abo nibo baterankunga dufite nawe ushaka kudutera inkunga ni karimo ibyangira kimwe wakwamamaza muri iki kiganiro cyangwa se wanatera inkunga ahabona hari ibyo wateramo inkunga byose dufite abahanzi bafite impano zitandukanye bakeneye kuzamuka bakagira icyo bazamuraho kuri music y'u Rwanda dufite abakomediye batandukanye muzagenda mubona bose mwabatera inkunga bakazamuka cyane cyane ko ngiye mpamya ko mu Rwanda nta mukomediye uhari njye mbihagazeho ndavuga ko nta mukomediye uri mu Rwanda nimba hari umakanya abimbwire hari umukomediye uri mu Rwanda dutora mwese asa rutura ubu ntabwo ari umukomediye bo ni umuki ntago sinzi umunsi umwe nageze gutambuka ari muri kesiti mu mujyi nitambukira gutya numva muri kesiti harimo abantu bari guseka cyane batembagaye ibyo bintu nshaka no kuza kugira ngo twese tuze kujya dushyira ya mubyemezo by'amabanga hanze ariko umuntu ajya gukora ikintu runaka agategura ba bantu bari buze kurira tuvuge umuntu wapfushije ariyo upfusha ariko udafite abantu bari buze kurira ugatega neza ko abantu baza kurira ni nakoreho muri komedi ya Rwanda cyangwa se komedi zirangaha usanga hari igihe rimwe n'imwe baba bishyuye abantu bari buze guseka icyo kintu ndaza kubisanisha n'icyo gihe nyine muri iyo story natambutse mu mujyi nyine nyura kuri kesiti numva abantu bari guseka batumbagaye uri shuwa yes ndazamuka njyayo injira muri kesiti mvugane se byagenze bite ha ninde wahatwitse ngezeyo nsanga umusaza arimo ariyo banyagura yakataje ibintu byose yasize aba abantu bari guseka n'abantu bari aho ngaho agatsiko kamwe k'abakobwa bari guseka nyine ba urabizi abasireyi kuri naho muri turanabasuhuje akenshi na kenshi baba basetswa n'ubusa nyine kugira ngo banarebe no mu kanwa kaba hari kugira ngo banabyoshyere kuko ubona ubundi ntabwo wasetse umusinzi ngo abure guseka umusinzi se niwe wamukuru cyakaseka yes ubwo rero ndabisanisha nuko mu Rwanda nta komedi ihari kuko icyo gihe narahageze nsanga abantu basetse baratembagara mpagara nk'iminota nk'icumi ndi kureba ikintu kiri gusetsa abantu umutipe yaravuze aravuga numva ngo ngiye kujya useke numva ndababaye numva se nk'aho ari guta umwanya numva ndarakaye ndavuga ni se bya bintu abantu bariza guta mu mwanya ngo barimo baraseka komedi ni ibi ngibi mu Rwanda nta komedi ihari ufashe uriya musaza uriya hari umujyanama w'umufaransa ufite akaboko kacitse akunda gusubiramo indirimbo za Stromae afite akaboko kacitse hano uriya mujyamana umukomediye ufashe Mr Bean yagusetsa live ufashe Shariro yagusetsa wa mutipe wa mudamu wo muri Uganda Kasim nawe yagusetsa uko njye ugafata uwo bita Omondi Eric Omondi nta muntu utamuzi hano muri Afurika mbwira umuntu waba uzi umukomediye hano mu Rwanda waba waratumiwe muri Tanzania ngo ajye guperforminga aturutse hano mu Rwanda kubera ko afite impano rwose uzumve komedi zabo zaba adatumiwe n'umunyarwanda nimba zamuka arimo cyane kidinjije kugize kumva bazamura abatipe basetsa aho kumva komedi zabo nazo ni nga cyakigana kwigeza gukora ikintu nzo cy'ibishego kumva nawe niho berekeza
ukumva pe ba Joshua wi Joshua ugasanga ibigano byawe birekeza mu buryo bw'ubusambanyi asezo ni comedy ibyo ni ibi ukuvuga ngo nubundi wasetse harango muri comedy muri zongo za sekara live niki nubundi ndina abari wa muntu kuri no kuguma mu rwiwa gaseka akari wa televiziyo yiwa gaseka akari umuntu atambutse gaseka nta comedy hafi nimbi nahari aracyabura iki aracyahura na karite uri gushaka gutanga ni mushaka gusetsa abantu nago yaramenye ngo tuto banza wicare wige comedy niki comedy mista abantu barategura arwanza barabanza bagategura so njewe nda ibintu uruganda rwa sinema ndumaze migihe ndaza kugerageza vuge njewe nk'umunyakuri impamvu nange nari kuvuga cyane ibintu bya sinema nuko wabinanze murabizi cyane ndabizi cyane wabikinyemo kuva kera nari barahiye ukavamo sinema imarabonye bitagenda neza sinzi kuntu batukurikiye bazamukanye bitwa ba Krapton bari amwe bazamukanye abitwa ba Dabo bari aba Baitienne narazamukanye niwe ubugiye mpamvu ndi kubigwa hari ibintu nk'ibyo byo cyane ibyo bintu nabibaye imigihe kinini nyine bifite ubuhamya burambuye ukuvuga ngo ubu tuvugana nako karabutona ari umuntu wansetse no we muramuzi mubona nk'umukomedi nyine bitewe nta n'ibyo wemera tu yagusetse ariko nge karabutona ni yansetse kwije tagusetse aso gwe kare abantu benshi bamwemera nta komedi afite yansetse nasetswa n'iki ariko nge harahara kuvuga ngo hasika wari ukwiye guseka nge karabutoni bagwagakije karabutoni n'uwitwa ngo Rusine ninde wagusetse nashaka kukubwira ikintu kimwe uri ibintu biruzuzana karabuto niyo yagusetsa atari kumwe na Rusine nibiba ni Rusine avuye mu bera bintu byo kubangora gusetsa by'abasinzi nyine ahubwo njye nibaza umunsi inzoga zavuye mu muzakino byanyu ni iki ese ko mukomeza gukina ku bintu by'ubusinzi ubusinzi message irimo ni iki wahereza umuntu ubusinzi mu kirwango tubuze kugaruka mu muri sinema nyarwanda cyo umunsi turagaruka kuri comedy ndetse tunagana mu sinema muri rusange zose bakene comedy ko zifite n'ubutumwa ni kuvuga ngo tuvuge uwo nguwo uri kuvuga ngo hari comedy nigeze kubona iyo umutipe nagiye kudodesha umwenda we none umudozi akajya mupima ashaka kumwegereza undi nawe arabyanga kubona ko ibyo ngibyo kudupima umuntu nawe bivuze ngo umwiyegereze none comedy ya ba Rusine na Krapton ngo nyarire ngo izangahe ibaze niyo comedy ngo nyarire izangahe message irimo aho niyo nk'iyo message irimo ngo nyarire izangahe ni iyi so cyo dushaka kuvuga mu Rwanda mwebwe mubona hari abakomediye bahari wowe ukurikiye Geno Media TV ubona hari umukomediye uri hano mu Rwanda wagusetsa ugasika ukavuga ati cyakoze umukomediye yaranyemeje ushobora kuvuga ati wenda Nyagiso yansetsa Nyagiso uzi ko burashobora kuba yasetsa kurusha n'abantu ba Rutura muri kuvuga ngo bande bari abana bazi kwandika ni ibintu bandika kuko banyagiso uzabona bavuze ati abakomediye nyarwanda byo kubona ubone bavuze karabutoni bavuge ngo Rutura bavuge ba Joshua abo bantu ku gatsiko karaho ngaho ni agatsiko kawe ubihariyemo kandi hari abandi bantu bafite imana abo banyakiso bamubi cyane ngo bitwa ba Patino bari abantu murandika mubi mubi cyane ari mu cyane se sumubawusa oya ni umwana ukina muri filimi zino komediza abanyakiso bitwa mubi cyane kandi afite imana kandi icyo nkunda bari abana ntabwo barengeye ni isura ngo yarunaka nyakiso asa nanjye ni igikara Patino nawe isura ntabwo yatuza ariko arabashoboye sinisi bitarukanye n'ibi ngibi bigeze filimi nyarwanda zaduka umwana noneho ikintu gisetsa ngire inama ku bakobwa bacu Mister nako Sister rwose kuba uri mwiza ntabwo bivuze ko wemerewe gukina filimi zikubereye gukina filimi ni impano si byo si ubwiza niba castinga niba cyakora imba ariho filimi zivuga ati abeza basajya muzajya mwicara abagabo kamera zibanyura zibareba ok ariko ujya gukina kuko uri mwiza ngo ujye gukina filimi none aba casting nabo ntigendera ku bwiza gendera ku bintu umwana agaragaje reba umuntu witwa Nimuroje reba isura nimba azira isura ye sinzi Nimuroje isura ntabwo icuruza akora iki se umuntu acuruza ibirayi akora iki Nimuroje nawe ni umuntu ukina ngo filime ntabwo nari muzi ngiye rwose abadukurikiye mutajya ngo nandi kwijisha ubu ntawe nzi rwose akina filime nawe yazamukagira ba Krapton yo kera yagenda za rimwe na rimwe uzagenda umubona wenda ariko nyine ubabona ibintu bakina sinzi pe
filimi sinema nyarwanda ikeneye ibintu bigomba guhinduka. Sinema nyarwanda rero muri rusange niyo mpamvu usigaye ubona nk'abo bantu bazanye ako kantu kabigomba guhinduka, nabo muri iminsi sinzi nimba muri kubabona ibintu ari ukuntu ikibuga kigenda kinyerera bitewe n'iki na message uri kugenda wohereza abantu, hari igihe bigera igihe ibi message uri gushaka gutanga zigashira kubera ko n'ibintu utarapanze neza. Ni ukuvuga ngo rero ubu kugeza ubu ngubu ni ukuvuga ngo nk'uko nabivuze hano mu Rwanda njye sinemera ko hari umukomediye uhari, nta mukomediye niwe uhari. Papa sa gushaka kumureba ukabona n'ibiganiro bye biraho ngaho bikagusetsa, ariko ndi harimo akamesaje nubwo nari muri iyi minsi ibintu asigaye akina ntazi ibyo ari byo. Bera bintu papa asaba akina buri wese yabikina, ahubwo ikibazo ni uko yafasha yaragafasha. Ikindi buriya hari ikintu nakubwira, buriya papa sava nta ndimbati na papa sava, buri wese afite umuntu umwuzuzi, nta rusine nakarabuto nta rusine nta mugisha nta ndimbati na papa sava. Ni ikintu gisobanutse, nta nike ngo na sitimeyiti. Ibyo bintu ni byo koko buriya muri sitimeyiti yemeraga umumama wagiye wakinaga filimi witwaga nimba ni mama Beni sinyimubona, buriya mama yari azi gukina. Ikindi sitimeyiti igizwe n'umuntu uriya mama w'umukecuru rwose, mama nike respekiti rwose, uriya muntu uriya mukecuru yaragerageje sinzi ko hari umuntu waba utamuzi, ubuse ni utavuze ko utamuzi noneho waba uvuze ko nawe mumara nitonda cyane nimba ari agahinda nimba ari ubujya bucya rwose uriya mama arakina cyane, ariko niyo mpamvu n'umuntu amukasitinze yaramubonye. Turibaza duti se kuki mu Rwanda nta mpano nshyashya zizamuka z'amafilimi, ni uko abantu badakina filimi tujya tubona mu ma YouTube cyane atandukanye, hanyuraho amakomedi atandukanye, hanyuraho filimi zitandukanye. Kuki mu Rwanda tuzi filimi nkeya, byaba biterwa n'iki? Kandi ikindi tugomba ikindi gituma filimi nyarwanda sinema nyarwanda zitazamuka, umuntu yazamuraho baziranye. Nk'ubu nkanjye ngiye kwa kaka ngiye bati ngiye gose Clapton ndaje mfite Imana bati reka reka sinakuzi, ahita bati hari umuniga wanjye w'iwacu tuzi uzi gukina akaba ntiwazamuye, kandi nawe ntabwo ameze neza kuko ari we baziranye ntiwazamuye cyangwa se wenda kuko mumanuke ariko unagaragara wenda nk'uko football nayo sinzi ireba abantu bazi gukina bakajya mu cyaro nubwo itabikora. Football tuzayigarukaho mu kiganiro cy'ubuta, ubu turi muri sinema muri rusange. Sinema nawe zamanuka mu ntara, hariyo abana bazi gukina bikita mu mujyi gusa, si mu ntara gusa, tunagendera no ku ma YouTube cyane atandukanye. Hari abantu ugenda ubona ukabona bafite impano yo gukina filime. Niba ushaka gukasitinga fata umwanya urebe ama YouTube atandukanye, reba bati ubona namuzana agakina wikita ngo horona, kuko abandi dukenanaga nanjye akana kazi kugihuka ngo bakurana ubundi akazana. Akenshi na kenshi usanga muri sinema nyarwanda babeshya ngo barakora amacasting, nyamara amacasting nubwo bujya abayakora abakinnyi baba baramaze guturanwa kera, kuba arimo kwiyerutsa nyine kugira ngo bamere nk'abamamaje icyo kintu. Tuza no kugaruka kuri bya bintu byo kwamamaza amacano, abantu bakabeshya ngo cano ngo bazisibye ngo zavuyeho, kumbe cano bazishe kugira ngo baze kugira ute babanze bavugwe cyane bari babakurikiraga n'iki n'abatari babazi babamenye, hanyuma bongeye bagarura cano. Icyo kintu tuzakigarukaho nacyo mu biganiro byacu bitaha. Uyu munsi turaza kugaruka kuri itangazamakuru muri rusange na sinema. Turibaza ni iyihe mpamvu ituma sinema nyarwanda itazamuka cyangwa idahabwa umwanya nk'uwo abahanzi nyarwanda wenda bahabwa, n'ubwo imiziki yabo igarukira hano mu Rwanda gusa itagirenga hano ariko bagahabwa umwanya amaradiyo akabakina, nubwo n'abatari bose gusa kuri televiziyo ziri mu Rwanda ni nyinshi, aho ugasanga umwanya mwinshi n'uw'indirimbo wareba inyungu muri rusange. Nyamara ni ukuvuga ngo bo bitaye ku musaruro w'aka kanya bareba hano ku mazuru, ntabwo bashobora kuzamura impano ngo babwire bati byibuze impano nizamuka izavuga ati byibuze hari uwanzamuye najya gufata n'ibyo bihombo ajya avuga ati byibuze niba mama mikoro tishimira ashimira ati tidashimira abamenya ko yanzamuye, ari ikintu abantu badatekereza. Clapton yazamuwe na Garasiyani buriya niba muzamuye niko njye nubavuga kubera ko seburi koko niyatumye niyo yazamukiye maramenyekana, ariko seburi koko ntabwo ari ya Garasiyani, seburi koko ni ya jura mugabo mwita sindi kumwibuka neza, ariko imisago ni indi sinzi mu mbona ngo Wilson ibintu nk'ibyo sinzi nyine tuni ni ya FFM seburi koko ni ya FFM pictures niyo ifite seburi koko ikagira na Just Made na za bara niyo bamuzamuye bara niyo bafashe nawe rero natekereza ngo nzamure nde mu muturanyi. Yes nuko nguko wenda tubona ejo ninda mukamvuye muri iki kibuga ninde muntu nzasigamo agasigara nyirira akavuga ati Clapton yaranzamuye, ninde muntu nzasigamo akavuga ati papa Sava yaranzamuye atanze apana kugumana abo ngabo mwazamuye, hari abandi bana bafite talent turibaza impamvu mutabazamura. Kuki nta maraso mashyashya tubona muri sinema nyarwanda, nuko nazi hari nuko na talent zihari zo muri sinema, ni iki kibazo cyane? Turambiye kubona ibihembo byahawe nde byahawe uyu nguyu byahawe ejo hagarutse ibi ntabwo ari byiza.
bibe nk'igikombe igikombe cy'imipira biriya ubona nk'ikipe ja twa igikombe ndi apana ibyo mu Rwanda nabyo tuzatuza kugarukaho tuzagaruka mu kimwe gitaha ibyo imipira ugasanga ikipe niyo imwe guhera 90 kanga yitwa igikombe twa igatwara nk'igikombe inshuro 10 indi twemmo nkari ibyo bibijyanye na football byo tuzabigarukaho gutagusa icyo twavugagaho muri uku uyu munsi muri iki kiganiro ni sinema nyarwanda ese kwiki namano cyashye tubona izo tubona nizazi nizo bazasunikirijwe uzabona bari abakobwa bakeye uzabona ari amabogari yatanze akantu nyine kugira ngo ngire muri iyo sinema yagaragazwe uzabona abakobwa bakeye kuko nyine ari ukuntu babigenje kugira ngo niki ngire muri sinema bagaragara urebye filimi ziri kuzamuka muri iyi minsi amasura yabo kugira ngo namwe yose pe ni amasura acuruza ariko nta mana bafite Si tuvuze ko umuntu wese udafite isura umuntu wese ufite isura icuruza adafite imana ariko abenshi ntabwo bafite imana My friend nimba wowe utegura umushinga wo gukora business ya sinema reba umwana utitaye ku isura we niba wita ku masura neza acuruza okay uzakwita ifoto hariya bati eh filime ishobora kuba ari nziza bitewe n'abantu mbonamo bayireba babone wapi reba nka force nako na kimwe reba umwana uriya mudamu nimba ari umudamu nimba ari umukobwa uvuga njewe wowe ukina mu muturanyi arusha umuturanyi umuturanyi ntabwo nyise sindayireba sinzi niyande hariyo ni ya Clapton ariko filimi umuntu yitiriwe yitwa umuturanyi witwa Brenda rwose pe afite isura icuruza ariko mikinire nayo ahubwo umuntu yitwa Rufosini ukinamo rwose uriya mukobwa arabasha bivuze ngo rero yaba ayo masura muvuga ko yaba acuruza nta akeneye nanone ya masura yandi mwakwita ko adacuruza ariko buriya nta watinya kuvuga ko none super pasava ko ari umusitari hari umuntu isura we buri iracuruza cyane kare gusa bura nyine abakeneye no kuvuga ngo ndimbati abandi bose barafashe ni bakazamurana tukagira ute tukabona ko ari ibintu byuzuzanya gusa cyatugenzaga twebwe muri iki kiganiro cyacu ni ukureba ibintu abantu impano zipfukirana ibyo ntabwo reka tujye kwita ku bintu by'amasura acuruza n'andi acuruza ariko impano zipfukirana wikumva ngo umuntu nimba guhamagara afata impano umubwira ati ngo abuze abantu basabye ibyo ngibyo ntabwo mubwira ati ngwino turebe ashobora gushaka gusanga ari wa wundi isi yose yaritegereje mbere yo kumusubiza nkwibutsa ko buriya abantuzi barabamba pe n'abandi bose b'abasitari bakina imipira cyangwa se n'abahanzi tujya tubona bakomeye ubundi si ubantuzi bano bakina ngo ari babe b'ipolisi bano bo muri Nigeria bano ba ihame bo muri Nigeria bafite amasura acuruza umuntu ashobora kuba yari kubabona kuri aba ari nko mu Rwanda umuntu yabirengagiza mu Rwanda ntabwo wagucasting aba uri buriya wabona isura idacuruza ariko bari abana mu Rwanda ninde mukire muri sinema nyarwanda ukize nka bari abana reba nk'ubu nk'umuntu witwa Peter na Paul na Andrea bari abana yaba ari nka mu mahanga bari abakire kuko niyo kubera amasura yabo n'ibintu bye ariko ko hari abantu bakire ariko mu Rwanda ntabwo twita Peter ashaka isura gusa kandi bari abana bayikoresheje Oya barara itara poro nandeye barara bose barakuruta ariko wenda tutarebye kuri icyo kintu kubera iki dushobora kubazana tukirwa tubiriza ku ma YouTube channel tubaganiriza ibiganiro bitandukanye turya amafaranga gusa tukabye inyungu zabo tukagira imiti yabo ariko ubu nta kintu kizamuka ugomba kwita bundi kugira ukwita tukigira ku bantu baturuta kwita ku bantu baturuta gahuriya abo bose nabo bahamagara bashaka ubunuzi bashaka kuza mu kiganiro gusa ubundi ugomba kureba abantu nka bari abo muri Nigeria bari abantu ukuntu bazamutse ntabwo bazamutse ku mayutubu ngo abantu barya imitsi yabo babacuruze gusa ntabwo twebwe turacyafite ikintu cyo gucuruza abantu ugasanga umuntu uramuriraho amafaranga ariko we nta kintu umuhura muri nica n'ikizi nk'uyu mwana mbare kuba mwita umwana witwa Busketi usanga nawe uramucuruza gusa ubarunguka ariko we ntacyo yungukamo basanga barimo bamufatirana nyine kugira ngo bamujyane kuri umwana bafite imana bafite imbaraga ni muri sinema kuba bati tumujyane ajye gukina filime yakina filime ariko agakina filime avuga ati ntahanga afite bikina umuramo uzi kamugura inzoga gusa ndabibutsa ko iki ni ikiganiro zamuka show twe tuzamura impano tutitaye kuri we ndetse n'icyo ukora twe tureba ibyo ushoboye twe tuvuga ibitagenda bitagaragara tukabigaragaza ibyo ushoboye byapfukiranwe wowe ufite umwanya wo kuza kubigaragaza iyi ni Geno Media TV iki ni ikiganiro turi kugaruka kandi kuri sinema nyarwanda ni mpamvu tutabona amaraso mashyashya muri sinema wowe ubitekereza aho iki ubona biterwa n'iki ese wowe ntabwo urasaba ko umuntu yagushyira muri filimi akakubwira ngo bawe ndetse nzakubwira ugategereza ugaheba ibyo nibyo bituma sinema nyarwanda aho duhora tubona amaraso amwe gusa tutabona amashyashya ibintu bya sinema rwose nimba uri n'umukobwa ugasanga hari abakobwa bashobora kuba basabwa na ruswa y'igitsina buriya tureka kubinyura hejuru sinema ugasanga umwana afite impano ariko umutipe ati turabanza dukora ibi ngibi ugasanga umudada arabyemeye niyo mpamvu abakobwa benshi bakina filime benshi barabyaye ariko se uziko icyo kintu koko ari cyo abenshi baba barabyaye
nukwe cha ukubuga wachina filmi mabisho wala bjani. Bila tukwa fuka kubitirigwa niji. Uuri kukuli chiri chino chiganiro na uwa tangijite chiri su chawa. Muni komentu katugiri mamfu. Isu wano bitirigwa niji kujangu. Mukubuga rewe su gara gara muni cinema. Nungu waba gara gara nga bache ya niji. Kuchiba wala bjari ya murugi wabu changu se wala bjari ya anzi. Abyara tewe n'iki? Sabya biterwa niyo cinema babaza kubahuriye ruswa y'igitsina. Haraho bihuriye no kuba barazwe ruswa y'igitsina kandi ngo tuzi ko mu muziki tirenganyije passate winda ku na producer Creed. Hanje atajya kumwihenura. Ntabwo yayimuteye kuko yaraje kumusaba service yo kumukorera umuziki. Arangije na ba ashaka profitira. Ubwo rero muri cinema ibintu nk'ibyo ngibyo nibigaragara. Kibaza impamvu bakobwa usanga babeshi barabyaye muri cinema ariko tukibaza impamvu yabyo ntitugitoza neza tuzabaduha ubuhamya bamwe na bamwe tubaze impamvu se wabyaye utarajya muri cinema cyangwa inoyitewe nani ibintu bibyo ngibyo nyine umuntu nagasaba ubufasha kuko ashobora iki kintu nawe ushaka kumukubira nako usabye ubufasha my friend nawe tukaba tujya rwose cinema nyarwanda tashaka ko itera imbere East Africa yose ikamenyekana. Twibutse ko mu kigano zamuka show tuzagenda tubatumira abo bose batandukanye abo mubona nk'ibyamamare bose tuzagenda tubazana hano mugende mwumva nabo icyo bivugaho kuri sinema nyarwanda. Iki ni kigano cyacu zamuka show. Twibutse ko umuterankunga wacu ni Ngenzi Production. Ngenzi Production studio nziza ikora imiziki ya audio video amafoto meza ndetse dufatanyije nanone na Gino Studio. Gino Studio bafite ibikoresho bya elektronike kuva kuri pochette memory card flash n'iki byose byose byo mvuga ushaka byose bya original na handi wabasanga usibye kuri cafe ku gisozi turabashimira ku baterankunga ndetse nawe wumva hari cyo watanga mu musanzu muri iki kiganiro uhaka dusoza brown rero ngo watanga umwanzuro wa nyuma dusoza ranye nkubita mbangura umwanzuro ngiye numva natanga kugira ngo sinema nyarwanda izamuke ireke kuguma hano muri YouTube gusa ndetse na hano ngigarukira hano mu Rwanda gusa tureke kuyireba kuri telefone ngo twumve ngo bagezeyo ngo batwitse ahubwo tujye twumva tubarira no kuri telefone ngo bageze hanze babatumye hanze icyo navuga cyo amashyamba n'amashyari ari muri sinema ajye hasi bashyire hasi bazamura izindi mpano zirahari we niba waragize amahirwe yo kuzamuka zamura abandi ayo mashyari nayo iki ko nawe utaruzi ko wazamuka kuki utazamura abandi bana aho bakazamuka tukabona amaraso masyashya muri sinema nyarwanda. Nakomeje kubabwira ko mu Rwanda nta komedi zihari nta bakomedi njya mabona njyewe kugeza ubu ngubu nimba ari unyomoza azambwire nta mukomediye nzi karabuto ni sumukomediye uwo afa wahoze uvuga ngo rutura sumukomediye nta mukomediye ndi kubona hano mu Rwanda njyewe kuko wenda navuga ko wenda Nyagiso aramutse afashijwe yashobora kuba yaba umukomediye mwiza kuko ubu tubivuze zisaha Nyagiso niyo imaze kuzamura abantu cyane. Ikigaragara cyo nuko ngiye umuntu uzambwira ngo ni umukomediye n'umuntu nzumva ngo Tanzania nyirizina ba Tanzania atari abanyarwanda bene wabo bamutumiye Tanzania yatumiye rutura aturutse mu Rwanda agiye guperforminga hanze comedy ubwo nibwo nzemera ko mu Rwanda hari comedy ugumva ngo muri Kenya batumiye Clapton Kibonke n'umukomediye mu Rwanda bamutumiye kuko yagiye guperforminga comedy aturutse mu Rwanda ibyo bintu ntibiba nibwo nzemera ko hano mu Rwanda hari umukomediye. Iki ni ikiganiro zamuka show tuzasubira ubutaha. Hasta la vista. Trabajo con la chica.